nk'uko bisanzwe uwumva namiri uyu munsi mu kiganiro cyacu turi buze kuvuga impamvu urukundo rw'abashakanye rugenda rushira nuko rwagaruka. Uyu munsi turaganira ku kiganiro kivuga kitese kuki urukundo rw'abashakanye rugenda rushira. Ni ikibazo ushobora kwibaza cyangwa se utari wibaza, ariko uyu munsi ndagira ngo ukibaze. Hari abantu bavuga bati mu by'ukuri mu ntangiriro twarakundanaga cyane ariko ubu ntitugikundana, urukundo ntirukimeze nk'uko rwahoze. Ese biterwa n'iki? Icya mbere tugomba kumenya nuko urukundo rwubakwa kandi rukabungwabungwa. Ntiruhora rukomeye iyo abantu batarwubakiye cyangwa se batarwitayeho. Niyo mpamvu iyo tugiye mu myemerere ya Isilamu, Imana ivuga iti wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'a bainakum mawadda wa rahma. No mu bimenyetso by'Imana harimo kubaremera abagore ibabakomoyemo kugira ngo babere ituze. Imana ishyira hagati yanyu urukundo, mawadda wa rahma, n'impuhwe. Ibi ngibi hari icyo bivuze. Iki ni ikimenyetso gikomeye cyane cyerekana ko urukundo rugomba kubamo ibintu bitatu. Ituze rigomba kuboneka, urukundo n'impuhwe. Bivuze ngo iyo ibintu bitagaragaye, iyo kimwe muri byo kibuze, urukundo rutangira guhungabana. Impamvu tuvugaho zikomeye cyane nuko kubura kuvugana neza. Nibyo wabyumvise neza, turi kuvuga impamvu zituma urukundo rw'abashakanye rugenda rurangira. Nkubwira ko wadukurikira kuri Amiri TV10 kuri YouTube ndetse no kuri Amiri wacu kuri TikTok. Icya mbere turavugaho ni ukubura kuvugana neza. Iyo umugabo n'umugore batakivugana neza, batangira kubika ibibazo ndetse imitima yabo. Ibyo bituma amakosa yoroshye ahinduka amakimbirane akomeye. Bivuze ngo iyo abantu batakivugana neza, ni hahandi usanga ibibazo bivuka buri munsi. Icya kabiri ni ukubura kubahana. Kubahana uwo mwashakanye ni inkingi y'urukundo. Gusebanya, gutukana cyangwa se gusuzugurana bica urukundo buhoro buhoro. Ibi ngibi urabyumva neza. Iyo uwo mubana cyangwa se uwo mwashakanye agenda gusebya muri rubanda cyangwa se akakubwira nabi cyangwa akagutuka, dore ibintu bigenda bisenya urukundo. Uko ayo magambo asenya umutima agenda avugwa kenshi, bituma wa wundi wagukundaga agenda kukuraho icyizere. Niyo mpamvu usanga abagabo benshi cyangwa se abagore benshi baca inyuma abo bashakanye, kubera ko hari abo bagera hanze bakababwira byinshi byiza, ariko bagera mu rugo ugasanga ni intonganya, ni amakimbirane ya hato na hato. Intumwa y'Imana iti khayrukum wa khayrukum li ahli. Ati mu by'ukuri umwiza muri mwebwe nugira neza umuryango we, nanjye ndi mwiza kubarusha kubera ko mbana neza umuryango. Wana khayrukum li ahli. Impamvu ya gatatu tuvugaho, kudashimira mugenzi wawe. Hari abantu babona gusa amakosa ntibabone icyiza. Gushimira ni kimwe mu bintu byongera urukundo. Kubwira mugenzi wawe icyo yakoze turakoze, cyangwa se Imana iguha imigisha, cyangwa se nishimiye ibyo wakoze, bishobora guhindura urugo ndetse n'urukundo hagati yanyu. Bivuze ngo niba umwashakanye atajya yibuka kugushimira ku byo umukorera, ahubwo agahora kunenga, rimwe na rimwe hakavugwamo imvugo zisesereza. Ibi ngibi ni ibintu byangiza urukundo buhoro buhoro. Ugasanga rimwe na rimwe babandi bakundanaga ahubwo bararebana y'ingwe, baramaze kuba abanzi. Impamvu nshaka kuvuga ya kane ni ukubura imbabazi. Nta rugo rutagira amakosa, ariko iyo buri kosa rihora ryibutswa, urukundo rugenda rupfa. Kubabarira ni umutima ukomeye. Bivuze ngo kubura imbabazi cyangwa se guhorera mu makosa n'inyuro za hato na hato zitarangira, ibi nabyo biri mu bintu byangiza urukundo hagati y'abashakanye ndetse n'urugo rukangirika. Nta muntu udakora amakosa, ariko nanone guhora wibutswa amakosa wakoze mu gihe runaka, ibi nabyo biri mu bintu byangiza urukundo. Bivuze ngo ibyo ni ibintu tugomba kwirinda. Impamvu ya gatanu, kwivanga kw'abandi.
hari igihe abantu bemera inshuti cyangwa se bene wabo kugenzura urugo rwabo. Niba wemeye inshuti cyangwa se abandi bantu kugenzura urugo rwawe, menya ko iki ni ikintu gikomeye cyane gishobora kwangiza urugo rwanyu. Ibyo bishobora gutera amakimbirane no gusenya icyizere hagati y'abashakanye. Reka iki kintu gisobanuye muri ubu buryo. Iki kintu kirakomeye kubera ko kiri mu bintu bisenya ingo za buri munsi. Kimwe mu bintu byangiza urukundo ni ukwemera abandi bantu kwinjira mu bibazo byanyu birenze urugo. Hari abahita babwira inshuti, abavandimwe cyangwa se abaturanyi ku bibazo bijyanye n'urugo rwanyu. Ibyo akenshi bituma abantu cyangwa se bituma amakuru akwirakwira mu bantu, abantu bagatangira gutanga inama zidakenewe. Bamwe bakahagira aho bahengekera cyangwa se aho bajya, yaba ari umugore bakumva ko ari umunyamakosa cyangwa se umugabo akaba ari wumva ari umunyamakosa. Ibyo ngibyo bintu nibyo bisenya urugo rwa ingo za buri munsi. Ntabwo bivuze ko ari bibi gusa. Inama Isilamu yemera ko hagomba kubaho abantu b'inyangamugayo bagomba kubagira inama, ariko iyo byarenze bikabwirwa umuhisi n'umugenzi, ibi ngibi ntabwo bikiri inama. Ariko si byiza ko buri muntu amenya ibanga ry'urugo cyangwa se akagenzura imyanzuro y'abashakanye. Urugo rugira ibanga ryarwo. Iyo umugabo n'umugore bicaye bakavugana ubwubahane, bagashakira hamwe igisubizo, icyizere kirakomeza, urukundo rukarushaho kwiyongera. Ariko iyo bitabaye ibyo ngibyo, buri wese agatanga amakuru ahadakenewe cyangwa se kubwira amakuru uwo bitareba, rimwe na rimwe abantu benshi ntabwo bifuza ko abandi babana neza. Rero hari abagira inama zo gusenya cyangwa se bakakwereka ko wayobye ibyo urimo utazi ibyo ari byo. Nibyo wabyumvise neza muri iki kiganiro. Ikindi ndaza kuvugaho aricyo cya gatanu navugaga, ni ukwivanga kw'abandi. Wabyumvise neza. Icya gatandatu ni ukwirengagiza uburenganzira bwa buri wese. Isilamu yahaye umugabo n'umugore uburenganzira. Iyo umwe atujuje inshingano ze cyangwa se akima undi uburenganzira bwe, urukundo rutangira kugabanuka. Umugabo afite inshingano ze n'umugore afite inshingano ze, ariko iyo habuze umuntu ukora inshingano unakinjira mu nshingano z'undi, ibi ngibi nabyo byangiza urugo. Ushobora kutabyumva, ariko iyo umugabo ashatse ukuri kwe ntakubone, rimwe na rimwe byangiza urugo, ndetse n'umugore yashaka ukuri kwe ntakubone. Ibi byose bisenya urugo. Bivuze ngo niyo mpamvu abantu babiri bagomba gushaka igisubizo hagati yabo, ko nibo bazi impamvu n'ibyo bapfa. Icya karindwi ni ukuba hafi y'Imana. Iyo amasengesho yo kwibuka Imana yabuze mu rugo, mu by'ukuri imitima y'abantu yuzura ubugome bw'indengakamere. Iyo abantu rero bagerageza kwegera Imana ndetse no gusabirana imbabazi, ibi ngibi bishobora gutanga amahoro mu rugo. Gusenga nicyo kintu cy'ibanze, nubwo cyaje ku mwanya wa nyuma, ariko nicyo kintu cy'ibanze kigomba kubaho. Iyo abantu baretse Imana, ibintu byose birangirika. Ni iki wakora kugira ngo urugo rugaruke cyangwa se rugire ubuzima? Icya mbere, mwige kuvuga mutuje, kuvuga neza. Niba ibibazo mufite, buri wese abwire mugenzi we neza, nta nyuro za buri munsi. Gusabirana imbabazi no kudahora musubiramo amakosa. Gusabirana imbabazi nicyo kintu cy'ingenzi kurusha ibindi. Gushimira buri munsi. Iga gushimira uwo mwashakanye. Mwirinde amagambo ababaza y'inyuro za buri munsi zidashira. Ikindi, gusengera urugo rwanyu. Ikindi, mukurikize amabwiriza muhabwa n'Imana n'intumwa yayo. Niba urugo rwawe rufite ibibazo, ntukihutire kuvuga ko urukundo rwarangiye. Akenshi ruba rukeneye kwitabwaho. Urukundo ni nk'igiti. Iyo ugiteye amazi, urukundo ni nk'igiti. Iyo ugitera amazi kirakura, ariko iyo ukiretse kiruma. Ni nako urukundo rumeze. Iyo rwubakiwe ku kwizera, kubahana
kubabarirana no kuvugana neza ruraramba kandi rugahora amahoro. Mwari kumwe na Amiri, mukomeze gukurikira ibiganiro byacu kuri Amiri TV 10. Nakagaruka.